Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesu ashimwe n'abasoje mwese bari mu rusengero hanyuma n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV nawe turabasuhuje mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu tugize umwanya mwiza w'ijambo ry'Imana tugiye gufashwa tugiye kugira ibihe byiza twinjiye mu mwanya mwiza cyane w'umunezero n'ibyishimo reka dusenge Imana Mwami Yesu ino ijambo ryawe ngiye kuvuga ndakwiriza kugira ngo wowe ubwawe uze uritambutse nyir'igikoresho cyawe gusa kandi imitima yose igiye kubyumva n'izabyumva nyuma bose bafashwe naryo kandi rihindura imitima yabo buri wese yunguke kandi ijambo ribere buri wese uryumva n'uzaryumva impamba imufasha mu rugendo tujya mu ijuru ijambo rya bizina rya Yesu amen tugeze rero muri uyu mwanya mwiza tujya gusoma ijambo tubona mu gitabo cyangwa se urwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya 8 umurongo wa 30 haravuga ngo abo yatoranije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije n'abo yatsindishirije yabahaye ubwiza tugere kumvira ijambo ry'Imana twumve icyo Imana ishaka kutubwira uyu mwanya iyo dusomye ijambo ry'Imana tubona yuko Imana igira abo yatoranije tuvuge nka Yesaya Imana yaramubwiye ngo nagutoranije kera mbere yuko urusoro mu nda ya mama wawe Imana ivuga gutya ibishaka kuvuga ko burya umuntu yatoranijwe mbere yuko nabaho mu yandi magambo tuza twisanga mu gutoranywa tuza twisanga mu muhamagaro tuza dusanga byarakozwe ariko iri jambo ni ijambo abantu benshi batinya gusobanuraho kuko ni ijambo bavuga ko ari predestination ni ijambo rivuga yuko Imana yatoranije abantu bamwe bikazana impaka nyinshi ariko tugiye kubona ko nta n'impaka zikwiye kuhaba ahubwo ari ijambo ryumvikana ngo abo yatoranije kera yarabahamagaye Imana yatoranije abantu mbere yuko n'ijuru n'isi biremwa Imana yatoranije abantu mbere yuko n'ababyeyi babo banabaho Imana yatoranije abantu mbere yo kuremwa kw'ijuru n'isi Imana ikuzi mbere yuko ibintu byose bitagira no kubaho turi abantu b'igiciro mu maso y'Imana turakomeye mu maso y'Imana ntabwo Imana ikumenya kubera ko wavutse ku mubyeyi wawe ntabwo Imana ikumenya kubera ko wakuze wamaze kuba umusore cyangwa inkumi ntabwo Imana ikumenya kubera ko wabaye umuntu ufatika abantu babona Imana yakumenye mbere yuko unabaho ni ibintu bikomeye cyane tugiye kwinjiramo muri aka kanya tugiye kubona ko ari ijambo rifite ubusobanuro bukomeye ariko kandi bunumvikana iri jambo ndihabwa nabaye nk'uwirengagiza ibyo abantu bakunda kuvuga ngo neza ko Imana yatoranije ngo abantu noneho turirwa dukizwa kubera iki turirwa twihana kubera iki turirwa twakira Yesu kubera iki ko Imana yamaze guturanya abantu mbere yuko banabaho turarwana n'iki ntabwo iyo myumvire ntabwo nyishyigikiye ndashaka kubabwira yuko gukizwa k'umuntu umuntu abifitemo uruhare gukizwa k'umuntu umuntu abifitemo uruhare rukomeye ayo niyo mpamvu mukwiye kwita ku bugingo bwanyu mugakiza ubugingo bwanyu kuko ntabwo Imana nta muntu n'umwe Imana ibangamiye kugira ngo akizwe umuntu wese ahabwa amahirwe yo gukizwa umuntu wese abishatse yajya mu ijuru kuko twamaze guhabwa
ibanga ibanga ni Yesu Kristo kumwemera nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe that's it numva ngo uyu mwanya uri kubira mu by'Imana utitaye ku by'abantu bavuga basobanura uko bashatse uyu mwanya ufatse wakwakira Yesu mu bugingo bwawe ugakizwa amen nta kindi kuvuga ngo Imana ngo yatoranije nibyo koko ariko tugiye kureba uko ibintu bikorwa aya magambo yasoma mu kanya nagiye nsa nk'ufata ijambo rimwe ngerageza kuryumva ukwaryo mfata n'ibindi ngerageza kuryumva ukwaryo reka mere kuri angaya abanza ya mbere ngo awe yatoranije kera yarabahamagaye uko Imana ibimpaye mu mwanya nkumva ndabyumvise kandi bashaka gufasha ubugingo bwawe nawe mu by'ukuri birasobanura ngo Imana iguhamagaye ukitaba Imana iguhamagaye ikoresheje ijambo ryayo nk'uko ndi kwigisha Imana iguhamagaye ikoresheje uri nko muri konseri ukumva ikintu ugize ariko ntiwungutse ukemera umuhamagaro w'Imana yo gukoresha Imana iguhamagaye uri gusoma ijambo ry'Imana ukumva Imana hari ikintu kubwiye kiganisha kwakira Yesu Imana iguhamagaye ikoresheje uburyo butandukanye ukumvira umuhamagaro ubumwe mu batoranijwe Yesu ashimwe nuvuga ngo gutoranywa kwacu tugufitemo uruhare natwe Imana iguhamagaye ukitaba Imana iguhamagaye ukumva umuhamagaro wayo Imana ikuburiye iti hunga ngwino kuri Yesu ngira kuri Yesu ugahungira kuri Yesu uhita uhinduka uwatoranijwe nawe mu yandi magambo gutoranywa kwacu no guhamagara kwacu kimwe cyuzuza ikindi iyo wemeye guhamagarwa n'Imana iyo wemeye umuhamagaro w'Imana ari kuguha uhinduka otomatikoma umwe mu batoranijwe mu yandi magambo ntawe uzitwaza ko ngo atatoranijwe mu gihe yahamagawe akanga kwitaba ufite urufunguzo rw'ubugingo bwawe ufite urufunguzo rw'agakiza kawe ufite urufunguzo rwo gukiza amagara yawe ufite urufunguzo rwo kuboneka mu batoranijwe kuko Imana nubwo amagambo yanditse gutya nta muntu n'umwe Imana ibangamira ngo ye gukizwa umuntu wese Imana ikeneye ko akizwa Wiki Imana ishaka ngo nuko buri wese yuvira ijambo ry'Imana akaryemera agakizwa Iki Imana ishaka nuko buri wese akizwa mu yandi magambo umuntu wese wumvise imiburo y'Imana umuntu wese wumvise guhamagarwa kw'Imana umuntu wese wumvise ijwi rimubwira ngo akira Yesu akabyemera ahita ahinduka uwatoranijwe n'Imana nukuvuga ko mbese agakiza k'Imana kari imbere yawe ushatse wagafata ntawe Imana ikima iyo agashaka impano y'Imana iri imbere ya buri wese ngo umuntu wayifate twakijije kubw'ubuntu kubwo kwizera Yesu twakijije n'ubuntu bwo kwizera iyo Yesu akuzaniye iyo mpano y'agakiza ukayifata uhinduka umwe mu batoranijwe ubonye agakiza uba ukemuye ikibazo cy'ubugingo bwawe iri jambo rije uyu munsi kugira ngo rikubwire ko nawe ufite amahirwe yo kuboneka muri abangaba bari mu kuvuga ahangaha ngo abo yatoranije kera yarabahamagaye kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije kandi abo yatsindishirije yabahaye ubwiza mu yandi magambo kugira ngo byumvikane ku muntu wese uteze ijambo ry'Imana amatwi nonaha reka mbisobanure gutya niwemera ko niwemera iby'Imana iri kugusaba nonaha ukakira Yesu mu bugingo bwawe urahinduka umwe mu batoranijwe hanyuma
Imana mu buryo bwa Yesu iragutsindishiriza. Uratsinda urubanza rw'ibyaha byawe kuko Yesu yamaze kurutsinda. Yesu araba yaragutsindiye urubanza, nta rubanza urabasigaranye rw'ibyaha byawe. Hanyuma kandi mu gihe kiri imbere Imana iguha ubwiza. Ariko nshatse nshobora no kuvuga ko ubwiza iyo ukimara kwakira Yesu mu bugingo bwawe, hari ubwiza bukuzaho, hari ubwiza bw'Imana bukuzaho. Mu gihe dutegereje ko tuzabona ubwiza buhebuje, Yesu azaba yishuwe, Yesu azaba yerekanywe. Ariko n'ubundi iyo wakira Yesu mu bugingo bwawe, hari ubwiza bw'Imana bukuzaho, n'automatiki bukuzaho kuko Yesu aba yinjiye muri wowe, kandi Yesu ni mwiza. Ubwiza bwa Yesu bukuzaho kuko wamwakiriye. Iri jambo ni ijambo rije gukangura abantu bitwaza ko ngo Imana yamaze guca iteka, ngo abazajya mu ijuru ngo ni abangaba barazwi, ngo bazarimbuka ni abangaba barazwi. Uyu munsi ndabatangariza yuko nawe ushatse kujya mu ijuru uhereye nonaha byakunda. Emera guhamagarwa n'Imana, emera ijambo ry'Imana icyo rivuga, akira Yesu mu bugingo bwawe, emera ko Yesu yapfuye kubw'ibyaha byawe, umwakire nk'umukiza wawe kandi umupfukamire nk'umusaba imbabazi z'ibyo byaha. Urahita ako kanya uboneka mu bahamagawe, kandi urahita uboneka mu batsindishirijwe, kandi urahita uboneka mu bahawe ubwiza. Ufite agaciro mu maso y'Imana, uyu mwanya ushatse wabyaza umusaruro ijambo urimo kumva, ugakemura ikibazo kiri hagati yawe n'Imana, Yesu akakubera umuhuza kubw'amaraso ye, Yesu agahinduka ikiguzi cy'ibyaha byawe. Ubundi kuvuga ijambo ry'Imana nonaha, ibintu muri wowe bishatse byakemuka, ubishatse wahinduka umwana w'Imana kubwo kwemera ko Yesu yinjira mu bugingo bwawe. Ariko wamwemeye, abamwemeye mwese Imana ibahe imigisha, n'abandi bataramwemera Imana ibahe imigisha, kandi mumwemere nonaha. Niwe banga y'ubugingo bwawe, niwe banga ry'agakiza kawe, Yesu niwe banga ry'amahirwe ushobora kubona. Yesu nagucika nta bundi buryo uzabona mu ijuru uretse ubwo buryo bwa Yesu, kuko amaraso yamenetse, amaraso ya Yesu yamenetse niyo yonyine avanaho ibyaha by'abari mu isi. Umwana w'intama w'Imana uvanaho ibyaha by'abari mu isi yarabonetse, ni Yesu. Yesu iyo umugize uwawe akinjira mu bugingo bwawe, uhinduka umunyamahirwe. Iri jambo ugira n'imyumvire yaryo mishyashya, ukumva ko murimo kuvugwa aha ngaha, nawe urimwo wikwisanga wikwisanga mu batavugwa hano, ahubwo isange mu bavuga muri iri jambo ngo abo yahamaga, abo yamenye kera yageze gute yarabahamagaye, abo yatoranije kera yarabahamagaye, kandi abo yahamagaye yarabatsindishirije, kandi abatsindishirije yabahaye ubwiza. Nuha Yesu agaciro mu bugingo bwawe, mu buzima bwawe, iri jambo rifite miningi nziza kuri wowe. Rireba ijambo risobanura uwo uri we, ko uri mu bamaze gutoranywa. Ariko niwigizayo Yesu, iri jambo rirakubangamira, urisanga uri mu batatoranijwe, urifata nk'ijambo aho buri kubangamiye. Iri jambo ntabwo ribangamiye abantu, ahubwo ni ijambo riryoheye abantu. Ariko ubwo buryohe buza gusa iyo wemeye Yesu kwinjira mu bugingo bwawe. Niyo mpamvu rero ndi gutangaza iri jambo, mwene Data, iri jambo ribi ryawe. Ndifuza ko uzagasomera iri jambo ukavuga ngo aba yatoranyije kera yarabahamagaye, kandi aba yahamagaye yarabatsindishirije, kandi abatsindishije yabahaye ubwiza. Ndifuza ko uzajya urisoma ukumva ni ijambo rikuryoheye,
Yesu nibutumira ijambo riryoha cyangwa kubihira bitewe na position ufite kuri Yesu. Fata position nziza kuri Yesu, fata umwanya mwiza kuri Yesu. Yesu mwakire mu bugingo bwawe, iri jambo rikuryohere. Uboneke mu batoranijwe kera, uboneke mu bahamagawe, uboneke mu batsindishijwe, uboneke mu bahawe ubwiza bitewe n'uko ufite Yesu mu bugingo bwawe. Naho ubundi nibitaba ibyo, iri jambo rikubera ijambo ribi, rikubera ijambo rigushyira ku ruhande, wumve gutatoranijwe kera, wumve gutahamagawe, wumve gutatsindishijwe, wumve gutahawe ubwiza bitewe na position n'umwanya uri gufata kuri Yesu. Fata umwanya mwiza kuri Yesu, umwakire mu bugingo bwawe. Fata umwanya mwiza kuri Yesu, umubone nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Hanyuma iri jambo ribi ryawe, wumve ko watoranijwe kera, wumve ko wahamagawe, wumve ko watsindishijwe, wumve ko wahawe ubwiza. Tujye gusenga Imana. Iri jambo ribi, ijambo rikuryoheye mwene Data, byose biraterwa na Yesu. Nize kuvuga igihe kimwe, Yesu ni igisubizo, ariko nanone Yesu agiye kuzaba ikibazo ku bantu batazaba bamwemeye. Ku bazaba bamwemeye, bazaba bari mu mwanya mwiza, bazajya iburyo bwa Yesu bari nk'intama. Hama ngo bazaba batamwemeye, bazaba bameze nk'ihene bagiye ibumoso. Ikibazo rero kigiye kuboneka imbere, urubanza rugiye kuzaba, ikibazo kigiye kuzaba Yesu ku batamwemeye, ariko nanone igisubizo kigiye kuzaba Yesu ku bamwemeye. Nubwo Yesu ndi kubatangariza uyu munsi, ndakwingize kugira ngo umenye uwo ari we. Yesu ni we gisubizo, mwakire mu bugingo bwawe, kugira ngo iri jambo ribi ryawe, uboneke mu batoranijwe kera, uboneke mu bahamagawe, uboneke mu batsindishijwe, uboneke mu bahawe ubwiza. Tujye gusenga Imana. Mwami Yesu, iri jambo ni iryawe. Ni wowe ushobora gutsinda imitima y'abantu. Twe dushobora kuvuga ijambo ryawe, ariko Mwuka rero ni wowe utsinda abantu ku cyaha. Kandi Yesu, iri jambo ni iryawe. Niyo mpamvu nkingeze kugira ngo urebe umuntu wese uri mu kuryumva, umufashe akwakire mu bugingo bwe, kugira ngo nawe aboneke mu bahamagawe kera, mu batoranijwe kera, kandi mu bahamagawe, kandi mu batsindishirijwe, kandi mu bahawe ubwiza. Aya magambo meza turi gusoma aha ngaha nyatureka umuntu wese uri kumva ijambo ry'Imana muri aka kanya, kugira ngo abaye kandi amubere amagambo y'umugisha mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.